motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Eh, Wasa eh, bite? Ni sawa boss. Eh, Sasa ndashaka imodoka ihanagura. Ihanagure nyigire neza. Eh, ariko cyane cyane uhanagure ku mapine. Yawa. Eh, ese uzi gutera siraje ku mapine se? Eh, nje bura boss. Bura wanza ni wawe urumva. Bura nje muri mbizi. Ibi ari amapine. Oya, ariko se ibyo ngibyo ubwira ntabwo mbyumva, wowe ni mu by'umupira. Wowe ushaka guhanagura imodoka ahantu hose n'imbere. Eh. Ngende bitunganya na hano. Tunganye neza nyine. Amatapi nyakubite. Eh, nose kumbwira kubizi, tunganye byose. Eh, nje ndabizi. Eh, ntugire ikibazo rwose boss. Okay. Ngiye hepfo hano. Ndaje kandi ndi kwihuta ntabwo mfite akanya kanini. Eh, nta kibazo boss. Eh, Eh. sanga warangije hose. Boss ntugire ikibazo. Eh, urasanga rwose. Sawa, sanga birangiye. Byagenze neza. Ntango ninda. Nanjye uri abantu barananyubiye. Ubu ariko buriya boss azi ko buranze icyuma. Eh, uzi ko umuntu anayiterura ngenda nanayitwara ku mutwe. Buriya rwakaba baranyobeye inama. Eh? Eh, nureba se? Shari kuri hano se? Mwiza bite Dabo? Eh, akira. Akira suza umukozi w'Imana muri aho. Eh, ndi hano. Eh, inaba baravugaga sha. Ubu nayiguze. Yawe se? Eh, na so abana nayitoraguye. Iyi ni yanjye ubu ngubu sheri. Nabibonye siko twakize. Iyi modoka ubu ni iyanjye ureba gutya uri kumva neza. Ubu inaba bari baravuze ngo rero ngo ntabwo nzakira ngo ngiye ngo nzapfa notse inyange jewe. Umva bazagaruke barebe none. Nayiguze, urumva? Ariko mwana we. Akira. Eh, Twakize kabisa. Niyo mpamvu nakubwiye buriya jewe. Umva se, ariko ujye ubanza unege amatwi uranda umuntu w'umugabo. Buriya gukena uba mu mujyi wa Kigali ufite mu mutwe harimo amazi. None se wishe umuzungu hehe? Shari ko mbona kuko mana. Njye umva abantu bose baranzi, njye ntabwo nakurwa nica umuzungu urumva. Ahubwo njye mfite uburyo njye nekanikamo ibintu urumva. Bari bazi yuko njye nzatunga imodoka nk'iyi ngiyi. Uri kumva? Noneho njye ngiye kujyana natwara abantu dore ni tagisi urumva. Noneho nawe ngiye kuguha umunyenga urumva. Era yuko naringeze aho najyaga nta kibazo. Wareka ukazaba intwara ikindi. Reka nkubwize ukuri. Utayigiyemo ngo ngutwe ngugeze ara kumanda ngo umunyenga ngugarure hano uri kumva. Reka nkubwize ukuri n'urukundo twarureke. Injiramo ugiye ngutware urumva. Nta kibazo kugira ngo bitagaragara nabi. Reka njyemo tugende nta kibazo. Icaramo di. Urumva. None nanjye none mwereka yuko urumva. None nanjye iyi modoka barangizwa n'ikira. Buriya urumva buriya njyewe ina abantu bose baranzi ndaje none ngwereka umutware araho abavuga ngo sinzatwara imodoka ngo njyewe ngo mu rugo turabakene bumva ngo sinzagura imodoka pa nabyo Warangije? Eh? Warangije. Gira. None se boss. Gira. Boss. Rwasi wirinde se? Wirinde. What? Nyine boss. Uwo? Eh. Uwo nguwo boss. Ngira vuba ndi kwihuta nabwiye. Uwo nguwo. Eh. Uwo yaraciye hano ngo izuba riramwica ngo mushiramo kugira kubwiza nose yugama izo modoka. Nese ko izajya rimwishe. Rwasi ntukamenyere. Buriya nuko burasanze burangiye ndi umukirisitu, buriya nuko muri iyi minsi njye nakiriye ijambo ry'Imana, buriya buriya mbonye di urumva buriya njyewe nureba buriya. Ahubwo ngo n'undi munsi ntuzongere kumenyera, ujye umenyera ingegera nkawe. Sheri nugiye? N'undi munsi ntuzongere. Nugiye? Ukagenda kakuba umunwa mu ziko dore uko kameze. Sheri ubu nanagukubita urukweto, nakubitwa n'inkuba. Ahe.